Twamara kuryamana ntunyishyure, ukagenda nijoro. Nagiye kwigaruka nijoro nsanga nkusize mu nzu ngo nze tubarane amafaranga, ugahita unsiga, wansiga Ibyo ugiye. ndakozwa, nigendere. Nkurekura ibiki? Nkurekura ibiki? Rekura. Wumvaga ko urimo urawunjagura nyoko. Witwa ndese? Nitwa Benita. Kabisa. Warabyibagiwe? Shama kabisa. Warabyibagiwe? Umukobwa. Banza unyishyure, banza unyishyure ubundi. Wishyura iki se kandi? Iki ngo Wishyura nguki? iki? Ngo nguki? Wishyura Unsiga iki? se wumvaga ko nazagucakira? Kandi murashaka Ngufatiye intambara. ku mahembe iwanjye ngo nguki? Ntambara ndagaswa. Wumvaga ko tutazahura se? Reba ukuntu uri kunyanduza. Ibyo se uri kwigira ni ibiki? Nge igihe twaryamanaga kunjagaraza. kutibaga ko wibazaga ko uri muri eswera nyoko. Wambabariye. Nkubabarira ibiki? Ubundi se habaye iki? Nyishyura, nyishyura, gira vuba vuba, kandi nta n'imiteretano mfitanye nawe. Unaciye iyo wajyaga nanjye. Mwishyura iki se? Nyishyura amafaranga wantwereraga Kandi ubuntu. nundaka. Gute cya gihe twari waje kunsura? Cameraman, nyumvire hano. Tukaryamana, twamara kuryamana ntunyishyure, ukagenda nijoro. Nagiye kwigaruka nijoro nsanga nkusize mu nzu ngo nze tubarane amafaranga, ugahita unsiga, wansiga Ibyo ugiye. ndakozwa, nigendere. Nkurekura ibiki? Nkurekura ibiki? Rekura. Wumvaga ko urimo urawunjagura nyoko. Witwa ndese? Nitwa Benita. Kabisa. Warabyibagiwe? Shama kabisa. Warabyibagiwe? Umukobwa. Banza unyishyure, banza unyishyure ubundi. Wishyura iki se kandi? Iki ngo Wishyura nguki? iki? Ngo nguki? Wishyura Unsiga iki? se wumvaga ko nazagucakira? Kandi murashaka Ngufatiye intambara. ku mahembe iwanjye ngo nguki? Ntambara ndagaswa. Wumvaga ko tutazahura se? Reba ukuntu uri kunyanduza. Ibyo se uri kwigira ni ibiki? Nge igihe twaryamanaga kunjagaraza. kutibaga ko wibazaga ko uri muri eswera nyoko. Wambabariye. Nkubabarira ibiki? Ubundi se habaye iki? Nyishyura, nyishyura, gira vuba vuba, kandi nta n'imiteretano mfitanye nawe. Unaciye iyo wajyaga nanjye. Mwishyura iki se? Nyishyura amafaranga wantwereraga Kandi ubuntu. nundakaza biraba Nyine bibi. wantwereraga ubuntu. Nundakaza biraba bibi. Wamaze unankubite noneho. Nundakaza biraba bibi. Unankubite noneho kugira urabyemere. Ubundi umuntu uri gukina Wankubise se? mwana. Wankubise? Umuntu uri gukina. Nyine nkubite. Niba ukuntu umfashe njye Nkubita. nakwibye. Nyine nkubite Njye urebe. nakwibye. Nkubite urebe, nkubite. Ukubise umugore byaba bibi. Nkubita nyine. Nagakubita nanjye ndekure. Ntabwo nkurekura. Nawe none Banza ndagufata. unyishyure, banza Ntabwo unyishyure. nkurekura. Nyishyura. Oya, oya, nese mu gukina komedi Eba. ni akana ko mu jisho ni Nawe ibiki? ibaze, ibaze. Njyewe Nari kwitambukira, nari ninyuriyeho gutya mvuye kunywa akantu. Nibwo mbona nsamiye mu kirere. Twasambanaga wumva ko uri Mwana, murajya hejuru. Muraziranye se? Uzi ko nabatijwe? Ugomba kunyishyura, ubundi ukajya wajyaga nanjye Ni bwa nkagiye mbere najya. mubonye. Muraziranye se? Ni impamo y'Imana pe. Hanyuma nkufashe Do, tutarabonanye. nukuri kw'Imana. Nyine nkufashe Ahubwo se tutarabonanye. naba nakwibye umuzigo ukaba wumfatanye. Nyishyura. Iranzu winjiragamo mvaga ko nyikodesha, nagendaga nkaseka nkishyura bosi se. Nyishyura, nyishyura. Ndakwishyurira iki se? Uvuye guhinga se? Babaze Oya, abaturanyi se. oya, ariko ntabwo ndi kubyumva neza. Mumbwirire rero abanza ndekure. Oya, njyewe nciye gutya. Grand frère, wamumbwira Oya, akabanza oya. Ntabwo nkurekura utaranyishyura. Ndi kugenda gutya ariko ibintu birantangaje. Kandi ninkwi karumana biraba bibi. Ukora ibyo ushaka. Ninkwi karumana Ukora biraba ibyo bibi. ushaka. Ni ubwa mbere duhuye? Amafaranga yanjye ntabwo Umva, ni ubwa mbere duhuye? Ni ubwa mbere. Ninkwi karumana biraba bibi. Inde? Ngaho reba. Inde. Ubusa aragira nkora iki Imana yanjye? Ahubwo Mwa none baturage ndanakuniga mwantabaye. nta makuru ufite. Nakoze. Babaze abaturanyi niba utarinjiye mu nzu bareba. Ya nzu yawe niyo yajemo? Niyo yinjiyemo, twaravuganye iki? amafaranga. Gukora iki? Nyishyura bibiri byanjye ubundi ugende. Ya. Bebere koko. Se bro, wabura kibiri mani, wabura kibiri mani. Nayame. Ubuse n'iyi Yame. pantaro ntabwo nayishyira umuntu agahita Oya. amara. Wamaze nashaka Umva, ngo none se amafaranga. none se muri gupfa iki Ubuse ubundi? nanywereye iki none? Njyewe yaraje. Ufatiranye mvuye kwisomera. Turaryamana yemeye amafaranga, niba yari yasinze, niba ari muzima simbizi. Ubundi se Noneho ngiye kwihagarika nje nsanga aragiye. Noneho ndibaza uyu muntu agiye, reka mureke ari igihe tuzasekirana mufate. None ndamufashe. Nyishyura, nyishyura. Umva nkubwire. Nyishyura, nyishyura. Ibyo byamva nkubwiye ntabwo mbishaka. None bayigishe noneho. Umva nkubwire. Ibyo byamva nkubwiye ntabwo mbishaka. Waretse tukumvikana ukareka kuneza abaturage. Twumvikana ibiki? Nanjye ndikaruma noneho. Wamaze. Nanjye ndikaruma. Hanyuma wumvaga uri guswera ihene, wumvaga uri guswera iki? Mwana, imbabarire. Ibaze nka mama akiha kumva uri kuvuga ibyo bintu. Wamaze meri wawe Ubwo ni yumvaga? Yumvaga arimo aruhirira ihene se? Bivuge. Nyine wumvaga uri muri square ihene. Reba ariko ukuntu wamfashe. Indi nyishyura, nyishyura Oya. bibiri byanjye ubundi Cameraman, ngwino kure wamufashe Mwahamagaye noneho. abanyerondo mwana. Hagarikishwa. Nyishyura. Ngaho none Babaze mbwira abaturanyi kutinjira mu nzu bareba. Hamagara umuturanyi abivuge. Nyine bahamagare abaturanyi. Ubundi se Mumuhamagare umuturanyi. ndakwishyura se ubundi nakoze iki? Wumvaga uri muri square nde? Wumvaga uri muri square? Ese byagenze gute? Byagenze gute? Buswera. Winjiraga mu iranzu warayishyuye se? Undi yaswera. Oya, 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 Wowe. oya, byagenze gute? Byagenze gute? Uyu mutipe ureba. Njyewe twahuriye, njyewe buriya. Wambabariye ukareka kuneza. Umva nyine, umva ibyo wivugishaga. Ibaze yuko ndi ku gice ngiye kubatiza. Winjira mu nzu yanjye kutibagiye Ibaze ko ndi ku kubite. gice ngiye kubatizwa. Winjiraga mu nzu yanjye Ngabasi kutibagiye ishyire mu kubite. cyimbo cyanjye. Ngiye kubatizwa ndi ku gice. Wamaze nushaka kubatwiza nonaha tugitandukana. Reba pasiteri. Ibyo bya pasiteri ntabwo mbireba we. Nese Nyishyura. kumufatiye gutya mu muhanda. Ubu se nibyo basi? Nyishyura ubundi nkurekure. Umuzigo uri hese? Nyishyura. Umuzigo uri. Tugende twipimishe kwa muganga turebe ko utabikoze se. Njye ntabwo njya nsambana. Nese Nibyo turi gupfa. Garuka hano. Ntabwo njya nsambana. Nyishyura. Kananakurekura unanyishyure neza. Nyishyura agira vuba vuba. Ntabwo ncika yewe. Wambabariye. Hagarara hano unyishyure. Wa mukobwa wawe ufite ibibazo. Kandi nini karumabera babiri. Bahamagara abaturanyi se. Wabihuriye se tukaganira. Ibyo byo kuvuga ngo mbihorere barinjira ukaba uri kunyitaka nkwereke ko byose Ese ubundi uyu bidashoboka. muntu mwazananye ninde? Nyine nkwereke ko Aje bidashoboka. kukwishyurira. Mubaze. Oya, njye nciyeho gutya mbona bagufashe. Muradukiza se? Oya, njyewe nje kubaza byagenze gute. Nabikubwire. Njyewe ko nari Ndamubwira iki? nigendeye nkumva nsamiye mu kirere. Nanjye ndi kwigendera. Mbese iyo umuntu yasinze asaba yakoze icyaha. Nanjye mbona bagusamiye mu kirere. Nakubajije ngo. Nese wasinze kandi ugiye kubatizwa? Eh? Wasinze kandi ugiye kubatizwa? Wapi nari ndi kumufera man. Nose si byo mvuga. Si byo mvuga wangiza ngo nari natsinze ngo cona ibyo byandasinze se ngenda. Njye se ko nanyweye nuko nafite umuhogo wo kunzoga ntabwo nkurekura utaranyishyura. Nanjye ndagufata. Mfata. Ntabwo nkurekura utaranyishyura. Wikubita umugore, wikubita umugore, wikubita umugore, wikubita umugore. Ndekura amafaranga wanskoreye ntabwo mvaga kuri murasikori ihene. Mereza. Nkukubita. Wapi? Mereza rero. Nunkubita se nanjye nkagukubita. N'ubundi uranyishyura. Urarebye ubona njye nta mbaraga mfite. Uranyishyura. Sitaka tugende gake. Umva. Ariko iyi nayo ni inkuru, iyi nayo ni inkuru. Aho twapangira ruguru ku mpande twaraganiraga gake cyavugiraga hejuru nk'induru. Twabyi nyishyura ubundi ugende. Byagenze gute rero? Umutipe twarararugura. Ambwira ati rero njye nkeneye kwiyandayanda ubuzima bwanze. Nawe uramufasha. Nanjye ngenda mufasha nk'umuvandimwe tuvugana amafaranga. Umujyana mu rugo iwawe. Umujyana iwanjye n'abaturanyi bararebaga. Hagarara hamwe ubivuge neza. Hagarara hamwe ubivuge neza. Abaturanyi barareba yinjiramo. Iyo nzu nayikodesheje hari n'ikicuma hose. Arangije bigenda gute? Turabikoze. Puridansize mu mafaranga yanjye. Reba hano ariko uri kwifatusa. Waretse. Puridansize mu mafaranga yanjye. 2 wanyemereye. Yanyishyure gira vuba vuba. Byagenze gute weshe wowe? Bambwiye ngo uraje umbwire. Ngiye dukubitanye bira mupangu nivire kunywa akantu. Nose kunywera yanjye ni icyaha. Njye se kutwara vuga niba ari n'akantu kabiri n'itanu ushaka ntabwo muzi se, ntabwo muzi. Man n'ubwa mbere cyo kora ni igikobwa cyiza. Uziko ibyo by'igikobwa cyiza ntabwo bindeba. Winjira mu nzange ibyo warabivugaga none ubu ngubu utangiye kunyitakana. Wibutse kubivuga ariko ubwo wanyweye muri iki? Mbwira ikintu ndi bukore none. Nyishyura 2 byanjye ubundi ugende. Ndagumenagura. Ndagukubita. Uretse ko utuma umugabo ungana gutya? Ndamukubita da. Umusore ungana gutya? Ngo yashobora. Niyo twaba turi mu buriri. Si byo ndi kuvuga se. Bagiye guhamagara umuturanyi umwe wenyine wenda. Azabisobanure ko utinjiye mare. Reka bamuhamagare. Reka bamuhamagare. Hagarara. Meze gute se? Meze neza. Uyu muntu wamuzi se? Umukobwa ndamuzi. Uyu wese uramuzi? Umuhungu nyambona asura uyu mukobwa. Si byo mvuga se? Wowe. Wowe. Wenda nimba ari ibyo mutemeranyaho. Aha, waramubonye amusura? Naramubonye amusura. Uzi ikintu ari gupfa se? Ngo uyu muniga yanze kwishyura uyu nguyu. Oya namwishyura ajya anabikora nawe buriya nyine. Ajya yiyaranje. Ajya yiyaranje niba yaramufashije umugabo yariye arishyura agomba no kwishyura. Garuka hano, garuka. Ese ibintu bikunda kuhaba mu mudugudu? Garuka hano bivuge neza. Ntabwo bikunda kuhaba ariko uyu mugabo bajya bahuza. Bajya bahuza kwaje. Bajya bahuza kwaje buriya rero ntiyamwishyura. Uyu umutipe ari kumwihakana rero. Oya nabyemere. Nabyanze bakiranure yamwishyure amuha yiwe. Nanyishyura ubundi agende. Ese n'umukobwa asigaye ariko niko kazi kakora. Oya aragakora asanzwe n'uwo yarabizi niyo mpamvu anajyayo. Nawe waramusuye se kandi ari ubwa mbere. Nase umuturanyi ari kuvuga atarakubonye winjira mu nzu yanjye nishyuye amafaranga. Barakuzi emera icyaha. Wakemera icyaha bari kubivuga. Ahubwo mwishyure uwo mukobwa n'ubundi. Kandi ndagukubita. Ndabihakanye. Reka tubakiranure ariko ntabwo wankubita amagazi. Kandi bukumenagura. Ibyo wumvaga ko uri guhunjagura iki? Yanagukubita uyu mukobwa kubera ko nawe niko kazi akora aba agomba guhembwa. Wowe. Nanjye nununda. Wowe nani nutuma kujya unabyemera ahubwo nyishyura vuba. Nese yakoze uturu tungahe? Ahubwo se unasuba umutoranya kubivuga utabizi. Oya buri munsi. Ni amakuru ufite muracira isirindi. Arimo araca umuntu yarimo araca amasiri. Ntabwo nyakeneye. Tujya kuyikora nta muntu wacira isiri. Warabyibagiwe. Nanjye ndabihakanye. Hagarara. Nyishyura gira vuba. Reba muranteza rubanda. Wowe mukubita uduceri dukeya mwumvikane ubundi birangire. Mureke no kwiteza abantu dore n'igiturage cyababonye. Umve ko abanye umva inama y'umuturanyi aravuze ngo muteme bose ni bamwe man. We mutere muduceri duke ureke kwikomeza twese ngo turi bamwe. Urumva uko nari nakubabarira iki? Tujya kubikora twarababariranye se. Hanyuma wumvaga ko amafaranga ari umese. Nyine umva nkubaze. Tujya kubikora ubwo se bano bose bari bahari. Hanyuma se ujya kubikora ko uwemeye kwiteza. Nanjye ndakwihakanye none. Ndagukubita biriseni. Hagarikishwa. Wandekuye. Hagarara. Rimwe. Oya ntumukubite usanzwe ujya kabiri utiteza abantu n'ubundi ni umugore wawe. Nushaka kuvuge na kane. Wenda yarara nahashye, wenda yarara. Maze iminsi ngana najya kubera hose. Tukubona uze. Ese burya umaze iminsi nta kintu ingahe najya kubera wo umbeshya ngo ndagoye iyo ndagoye nari maje kuyihaga we none yakwemera ko azajya guhahira igonye none hari n'umugabo wawe nese umutanyi maravuga atabizi ajyaza ariko none rimwe se ni ibintu mwavuganye buri munsi ni ibintu mwavuganye kandi atera induru wayivugije ntibabivuga dufate umwanzuro wahamagaye abandi tujye kuririmba abaturage bose bahuriye tujye kuririmba urajya kuri RIB wanze gutanga bibiri uranga gutanga bibiri ugiye kuri RIB none se njyewe mundahohoterwa yampururije reba abantu baruzuye yamfatiriye ndekura ntago ese ko usanzwe ujya mu nzu ntaho ujya usanzwe ujya mu nzu ntaho ujya muravuga ni bike ujya kwinjira mu bibiri natwe niko tubaho urabizi tubaho muhe bibiri niba ushaka kuyamurya ariko muhe bibiri yigende ujya kwinjira mu nzu yanjye waramubaje mutemo kibiri mutemo kibiri byanjye ubundi ugende nese ubu we ntabwo byakubaho mwana oya wenda nimba wavuga umuntu akakuguriza ariko n'ubundi usanzwe ujyayo ihangane umuhe bibiri n'ubundi ni kubaho nawe niko abayeho kuri bibiri reka mbe ngwayeho senyisa nabwo bagiye senyisa se tujya kubikora kuki utari watekereje ko senyisa wazima kutagiye suzisize ku musego wanjye ngo menye ngo ndaje ndazasanze nazo nizo wari ufite ubwa mbere umbonye wa mukobwa we none naragucitse buri mirongo bigende none naragucitse uncitse kangahe bimaze kugenda imigenda ingana ari imigenda itatu inshuro imwe dukubitanye niyo uri kuvuga ngo reka reka inshuro imwe utangiye kubera ko wapi ni ubu ngubu duhuye barahuye bajya bahura kandi mwaje kumufasha mani nari ndi kwigendera nari ndi kwigendera inshuro imwe tubikoze byakubaho sibyo nyine tuganire basi nakubwiye ngo burya kubikora ntabwo wamugishije inama ntabwo bakugishije inama ntabwo wabagishije inama ngiye kubagira nawe urabizi ko nsanzwe nkubona ujyayo wenda simbizi ukuntu bigenda ariko nimba ari kukubaza kibiri kimuteremo cyangwa uvuge bagenzi bawe utanyungura se mvuga ko kidahomba wenda twanakuguriza ukamuhemba nawe kuko kirahomba twabyibagiwe kigihomba igitsina twabyibagiwe ndakubwiye ngo utarama yanjye ntabwo nkore ko nubwo uva nashaka be na pasiteri nashaka be na pasiteri cyane ibintu muri gupfa kuri aka kanya uri gupfa iyo uriye ibidudu by'umubebi nk'uyu nguyu wivuga ibi kamagarara aha ngaha kamagarara aha nabyanze bro tanga ipeso wamukiza pereza yanjye ubundi ugende mwana ko nawe hari n'ahandi hantu twahuye tanga ibiceri tanga ndi kwitambarira hari ukuntu nanjye naca umusanga bakoshati sibyo nanjye mani nkabikugiramo bahita nawe ubwo nyine ngira hano mbabwira nakubwiye ubabwira icyo ujya kwinjira mu nzu yanjye wabagishije inama wowe uyu nguyu yaguteza abantu yaguteza abantu utitonze yaguteza abantu ntanajya ubacika vuba kubera ko urabona niba ari umwanzuro ubwo nanjye murigira niba ari umwanzuro nanjye ndawufashe si muri abantu b'abagabo turi abaturage ahubwo twebwe icyo twakora utarinjira mu nzu yanjye twagufata ariko ntiwigore ahubwo we mwiza ako njya nsuzugurwa be nawe ukagenda wamaze kandi niyo narakaye mba narakaye nakubwiye ngo we nta nubwo uri ribu rekura rimwe ntushaka kuvuga gatandatu wivuga gake aka kanyoni se ko nakagwaye warakamaye ibyo bya gake ntago mbikeneye. Mpereza yanjye. Reka kuneza bano bantu se, reba umudugudu wose wawe. Nakubajije ngo hejuru yo kujya kubiteza nagaro ari wabitangiye. Numva nkubwire. Winamfata kuko wamfashe ukinjya hejuru gahambira. Ndakura niba ari nibyo. Ni ubwa mbere duhuye. Ngiye gutera indubu. Pesa franga mukanya bemeye ko wagiyeyo rimwe. Wapi? Kumbeshyera. Nawe kuri rasta bya. Ndi kukubeshyera. Oya. Nigendera. Oya. Uyu muturanyi acaciye ngo mufate ngo ndaciye. Baba basi mufata. Ntago teremo bibiri. We ko nahisemo undi ngo ndeka kuba. None se turwane nibyo ushaka? Wabikoze se? Kandi uri kubona wanshobora. Ko nafashe. Asuka wakwita umugore? Wakwita umugore? Hape ntukwijijisha ngo ndekure by'amatakirangoyi. Nagara kure utamuteye inoti rero. Mereza kibiri cyanjye ubundi wicabaye. Ndetse nk'abantu bamaniga. Ese ubu ngubu uri njye wakora iki? Njye n'ubwa mbere duhuye. None cyatanu nari mfite na kinywereyemo imbutabuta. Nganyumvira musi ugeze ku mbutabuta. Waranywaga Knowless. Ubwo bukene ufite noneho burakabije, noneho kankubwiza ukuri. Hagarikisha. Waretse kuneza abantu. Mbwira ukuntu usigaye unywa n'imbuta. Wahizeye ko araza umugabo, none aza umugabo wawe. Njyewe ibyo byo kuvuga ngo azamuganye nta n'ibyo nkeneye. Twaryamanye kugira ngo bigende ute nkukize ibyo ikibazo. Si mwaryamye kangahe? Mwaryamye kangahe? Mwaryamye kangahe? 6. Yes we. Uzi ko muri kwishyura bibiri byonyine. Ayandi yaramanje itanyuma ryo ryambabaje kuba yaragiye ntanagaruka. Ibaze kujya ngusangane n'undi mukobwa. None ufite n'ifuhe rero ukuntu gahunda zimeze vuga wenda tukugurize. Ariko bro yaremeye ko kugukopa sibyo? Nitumara nitumara kugukopa dusanzwe dukundana. Nuko yagusanganye none, nuko yagusanganye none. Dusanzwe dukundana ahubwo sinzi ukuntu. Yagusanganye none. Nagusanganye n'umuntu wumvaga ko icyo afite ntagifite. Nyine wumvaga ko icyo afite ntagifite. Hagarikishwa ngaho umbwire neza. Hagarana umbwire neza. Nawe ntabwo wamufata cyane nyine ngo wenda ngo mukomeze. Wape ntabwo mwanya. Yaducika yesi ko turi abaturage isi yose twebwe tuje kubakiranura. Wenda wowe nyine wimfata gutyo. Tujya kubikora ntabwo mwari mwari mu mureku. Abaturanyi bose bari kureba mwana. Ntabyanze. Wabwo nyishyura ubundi ugende. Dusanzwe turi inshuti. Ibyo bya turi inshuti ntabihaze. Basize mu buriri byagenze nabi. Niba bitaragenze nabi sinagukijije. Kandi ndavuga cyane. Kandi ndavuga cyane. Vuga cyane. Nyine sinagukijije. Kucyumva ko ngita hanyuma iryo joro wabikoze narahendiye. Iryo joro wabikoze narahendiye. Oya ntabwo agucikaho mwana, ntabwo agucika. Ntabwo yabacika urabona natwe abaturage turahari aho kugira ngo mbabarira ntabwo ndi bugende. Ni abaturage bose bahura. Bazinyishyuye. N'abantu Ano n'abantu batoya. Wewe usenyise. Ya. Cyangwa ushaka ibizibiti musigire inkweto nazo ntacyo mizo senyisa nazo ndazemera. Ndaba nzemeye ariko utagira ngo ndazemeye. Bazingurize. Izo zo njyewe tujya gukora hari urandebera. Wihangane. Bureka tuzongera duhura n'amakuru ufite. Ariko muzongera muhure. Tuzahura. Buriya muzahura n'ubundi azaza kurebe nta kibazo. Kuko n'ubundi cyo mubya nuko ubundi asangwa nazi. Hari igihe uzagaruka sha. Ariko numvishe unamufuhira ariko. Nafuha se. Uwo ndayi cyera afitanye ntabwo nari nyifite. Banyarwanda banyarwandakazi muri kubona ko no niba ari indangamirwa rero ariko uzira ikintu bita gufuha ngo yayemeye no kumukopa aravuga ati ntacyo kamenemere mfushe kibiri ngipowe indi minsi yose yaranyishyuye ariko uyu munsi yanze kunyishyura. Ndi kwigendera mu n'uyu yanamwita umama yanamwita umukobwa. Ciao ciao mwihangane rero bibaye nabwiye ko nzayambazanira inkuru zitangaje ahubwo ziteye n'ubwoba. None uyu munsi yo yari danger. Wihangane nyine ariko ntabwo umukikishije. Muzongera muhure. Tuzahura. Ciao ciao. Gavayo wirukanka.